Yesa shimwe uyu munsi rero tuhagaza ahangaha duhujwe n'igikorwa cyangwa se twavuga ngo irushanwa riri kuba shimi ubwitabire bwanyu nka ministeri yacu rero nabivuze ko ari ministeri ivuga butumwa kandi igikorwa turimo n'undi igikorwa kivuga butumwa akaba ari ministeri mpuzamahanga bimwe mu byo tugenderaho rero no kugira ngo dusakaze ubutumwa bwiza ubashe kugera hirya cyangwa se kure bushoboka bati kucyorana kanyamuneza iyo nsubije aya mahoro mumbonana ni Yesu. You raise me up to more than I can be. You are full of where I'm broken. Asubirayo biruka yo ni kumwe na Yesu nta chonza